Yo. Hey, hey, hey. Oh, wow. Fish. Muri make ntugenza gake nzayago ni ntugenza gake uzayama
ariko ni nyakasaza ya murabizi neza ijana ku ijana aya papa ubwo ngo buza bugiye kumwishyuza kandi yarafite akantu yari yanyemera 1000 dukongeraho gasore indirimbo ntabwo yemera kuzama amafaranga yange ntaribi tubyakire kutabyemera kuyagwanza ya ntabwo kuzayama atari igitutu eh atari igitutu every day turahuye tu amafaranga ngumba nibaza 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 oye ngo nuburya ntabwo ari uburya njye n'uburya njye ngumba nibaza abantu muri karitsiye nzigira ubaza jyabona nivuganye n'umuntu banteranye nawe nzabigirana ubuze tuvuga ko ari igikuta cyabyumvire kikajya kugikuba ngiye rwose reka umubwire mbwijuku ntabwo njye ngira ngo nzabigirane ahubwo ngiye ikintu nakubwira buriya si byiza kumva umuntu yakubwira ashobora kukubwira ashaka kuguteranya
Shora kukubwira urwango afite runaka. Nta kuduteranya nibyo byamugwabikanire ntwabona yewe nawe. Sibwo babiganye nge nawe. Ariko nagiye kubyumva numva babagore ba hariya ruguru ngo uyu mugore ngararwaye ngo gukena kandi twari babiri. Kandi ugiye no kubwira. Oya wende byo. Reka niwe ari iki gikuta cyanyu cyagiye kubivuga. Wende byo kurwara byo buryamo ntashobora kurwara kandi ugiye kwa muganga abantu babakureba bose. Nge icyo nababwira Marcel burya amakosa najya ashobora kubaho. Marise niba warakoze ikosa ikiza ni ukwihana ukamubwira ati sinzongera. Sibyo? Nawe niba hari abakubwiye ibintu uwabikubwiye akaba bihakanye kandi ukaba nta mafoto yabyo ufite cyangwa nta majwi yabyo. Ngo nta foto ntacyabaye. Oya ntabwo nshatse kuvuga ngo nta foto ahubwo nshatse kuvuga ko mwahuze nk'abantu tubana ukamwihanganira umuntu w'inshuti yawe nawe agacisha make. Erega burya umuntu ni inyungu yundi. Ubu se njye amabanga ye mubikiza ukuntu angana ko nta na rimwe hari na rimwe warumva hanze nta na rimwe ariko noneho mubikirana n'amabanga adasanzwe. None nibyo nakubwiye ibyo tuziranye wowe n'ibyo ahubwo nanjye muraje muyambwire gusa rwose ntabwo bimukwiriye nta mugayo si karamele. Njyewe rwose reka nkubwire ndakijijwe n'ibyo bintu byarakugushije ngaho mbabarira ibi bintu birangire ndakubabariye nkunda umuntu nk'uwo rwose ndakubabariye Imana iguhe umugisha. Imana ibibemo rwose. Imana ibashyigikire ibakomeze mu murunga w'ubumwe. Imana ibibemo.